Ndeke ugira amahoro ubuze harya dusige tugongana ibipfunsi duryo no kugongana uko zivuze niko zitambirwa bimeze n'abadukurikiye kuri umuryango TV ubwo nukuba tugongana mu gihe tugitegereje ubundi buryo birumvikana ikosa kindi yabyari kindi kubera icyorezo yego uramahoro urakomeye ndaho nduwo rwose iki ni ikiganiro byinshi bitamenywe mu mateka ariko byinshi abantu babizi ariko icyo dukora ahanga muri iki kiganiro nuko byegereza abantu mu rurimi rwiza mu rurimi rwabo abantu bamenyereye ko iyo umuntu agiye kuvuga amateka bagomba guhanika abantu bagasigara basinasiganuza rimwe na rimwe abantu bavuga bati yavuze ibiki ariko ngira ngo si cyo twahisemo ko abantu bashobora kumva amateka hahandi n'umwana w'imyaka ya yindi gereranyije uyu kiri igihenga yego ukiri igihenga ubwo mvuze muri cyaki n'igikomeye nanone aho rero naho ngaho burya uya n'umwana w'igitambambuga cyangwa se yego aba basore b'ingimbi ashobora kugira icyo asigarana mu mateka bagomba kumenya amateka yego kubera ko kwa kundi tubivuga utaza aho ava ntiyamenya aho ajya ahubwo usimbutse n'ahandi ntamenya aho ari ntanugamenya yajya niyo uyu munsi rero mu mateka tugiye kuganira ku ngingo nziza kuko ni yacu nk'abanyarwanda ibyacu iby'inyoko buri muntu iby'inyoko muntu buri nyoko bigira byiza niko bimeze birenga byabije bavuga bati agahugu umuco akandi umuco yego natwe dufite uwacu yego kandi ukawukundwa akazi ukawuryamaho ukawukundisha nawe uzawuraga yego ndeke ngewe rero ndirukiza ngabo Shami Aloys uyu mugabo yitwa Ndekezi ni izina ryiza cyane Ndekezi kurekera murekezi habagaho n'indekezi buriya n'indekezi yego uyu mugabo yitwa Ndekezi akaba ariwe tugiye guhana ibitugu nka bonse rimwe kugira ngo tugire icyo tubwira abatuteza amatwi n'abatwumva uyu munsi tugiye kuganira kuri Ruganzu Ndori cyambara ntama kitatire cyamutabaza bitatiraga gate data wigeze kunyongereraho nakandi ngo ni kitatire kitegwa cyango mitsinze ya mutabazi sinzi niba bigeretse neza cyangwa se niba yaraye abasaza amara nibyo nuko ariko ndumva nawe hari icyo biziho kuri Ruganzu Ndori ntitujya mu mateka ye cyane nk'uko abantu babyibwira kuko abadukurikiye bazi gusoma ndetse bazi gusoma baranasomye inyandiko nyinshi ariko icyo tugiye kureba uyu munsi ni ijambo rimuvugwaho cyangwa se imvugo imuvugwaho ivuga ngo ngiye kuyivuga mpandwa ku rurimi kuko umuntu wese ufite uburere ariko akariho karavugwa ntabwo uzavura ikibyimba utagikanze ngo kimeneke munyemerere iyi mvugo nyivuge nubwo ntayemera abantu bakunze kuvuga ngo igicucu Ruganzu waba wararezwe wabuze umwami icyari cyo burya ngo umwami si umuntu Semidoguru yarabivuze atorwa mu bantu yego ariko akaba atakiri umuntu ahubwo agafata ubutumwa bw'Imana bukamubanzaho akabugeza ku bantu umwami agira umutima mana akabanyagasani yego akabanyagasani niko se Midogoro yabivuze n'abandi basizi barabivuze n'abandi bose barabivuga iyo yajyaga gutoranywa mu bantu ntiyabaga akitwa ujya ubona iyo bavugaga ngo akiri umututsi yitwaga runaka ariko amaze kuba umwami turi kuri Ruganzu Ndori yitwa runaka akiri umututsi yego izina rya ari umututsi ni Ndori izina rya ari umwami ni Ruganzu ubwo rero niba yavuye mu batutsi akitwa umwami yabaga baye umwami wa rubanda ntiyabaga akitwa umwami waho yavuye tuzabibona munsi twaganiriye no kuri Rwabugiri tubone ko we yaje kuvuga ati buriya rubanda si urwanjye gende wa rubanda rukaba urw'Imana ngo buriya yabivuze ubwo yimanaga abacakara yimanaga abanyarwanda yanga ko bajyanwa mu bucakara bati duha abantu ati reka ntabwo ari abanjye nge nta ahubwo ndu wabo
imvugo nziza cyane tuzabigarukaho imvugo nziza cyane tugiye kuganira rero kuri Ruganzu Ndori niyo mvugo imuvugwaho ndeke ubundi iyo wumvise umuntu avuga ngo gicucu Ruganzu ikikuza mu mutwe nk'umuntu w'umunyarwanda nk'umuntu wafashe uburere bwa kinyarwanda agacengera amateka y'u Rwanda agacengera umuco w'u Rwanda ikikuzamo cyambere buriya ni iki mpita numva ibintu bibiri icyambere nuko umuntu arubahuka icyakabiri uwo muntu hari ibyo atabwiwe yego hari ibyo atamenye ararira ku muziro ararira ku muziro nakubundi umwami umwami baramuramya ibamutuka ntabwo umwami yaba igicucu kandi umwami yima agahaka rubanda bakaba abana be akagabira rubanda noneho kandi ntabwo wabivuga kuri Ruganzu yego kubera iki Ruganzu umwami wunamuye igihugu aho umugani ntiwabugana kariho koko wenda babivuga kubera ikintu cyaba cyarabayeho ariko tukiri kuri iyo ngingo yo kunamura u Rwanda byonyine ubu ngubu akaba ari umutsinge ubu ngubu tukaba turi mu Rwanda rwari rwunamye hanyuma Ruganzu Ndori akagira rwari rwubamye akagira uruhare mu kurwubura ararwunamura ariko umuntu akiri aho ngaho koko ubwo yaba kivuga ko Ruganzu ari igicucu hari akantu bajya bashaka kuririraho Ruganzu yitirirwa ibintu byinshi ahari ikirenge cya Ruganzu amajanja y'imbwa ya Ruganzu yakandagiye umwambi yarashe umwambi aho yapfukamye n'ubu ngubu hakiriho aho igisoro cye yabugiye iriba amariba yafukuwe kubwe bakavuga bati rero ibyo bintu yarazi ubwo bubasha yarafite ubwo bimenye yarafite ntawe yabyigishije ngo kuki ntawe yabyigishije ahubwo se bazi bate niba uwo w'umuhaye yaravuze ngo azabwigishe cyangwa yaravuze ati nabandi bazigishwa ubwabo ahubwo se ko yaje kunamura igihugu akakibundura aho yagisize se yabuze uwagisigira koko erega buryo umutware umumenya umwami mwiza umumenya mwizunguru wagize umusigire mwiza yarareze neza yaratoje neza burya baravugaga ngo akaboko kafashe ingoma kayirekura bagaciye abantu batabyumva neza wowe urabyumva neza rukiza nga ndabyumva akaboko kafashe ingoma kayirekura bagaciye ese ni ugukunda ingoma ni ugukunda ubutegetsi ubwo rero ikibazo kiri ku nshinga gufata ubundi kucyufata uwafashe ni ucibwa akaboko ariko hari uburyo umuntu wafashe ubutegetsi wafashe ingoma ni ugacibwa ariko hari uburyo umuntu ajya ku ngoma akamenya ko atari karande gature kavukire akamenya ko atari ibintu yarazwe ngo bizahoraho ni nabwo batangira no gutoza abazabasimbura abazabasigarira abazabazungura no abazabazungura niba rero uwo muntu adashaka gutoza uzamuzungura uwo ni ufashe urere niba afashe rero ibyo bizamuha uwo nuko ari umuntu uwo nuko umwami rero ntiyari umuntu umwami yimaga ingoma akayima kucyayima nuko agomba no kuyimana yego kucyayimana no kugira ngo azayirage uyishibutse kandi impamvu ayima nuko ayimikwa arayimikwa ayimikwaho si ukuvuga ko ari we widumbukiza ngo agende pa erega buriya aranima yego aranima niyo mpamvu ahaka yego agahaka abanyarwanda ya ngoma rero azayiraga uyishibutse yego wewe muzamo hagati ushaka ko amateka ngo yishibuke umuntu umwe ushaka kuyizungura yego kandi utayigenewe wa mwami ukifite atari we yagenye kwiraga ntabwo azayiguha
muzahangana yego nushobora kumuca akaboko sinawe uzahangana nawe uguzahangana nabi ngoma bose uzahangana n'ingoma ibyo birakureba kandi nuhangana n'ingoma izakurasa turacyari kuri ya mvugo ya Ruganzu aho bavuga ngo ibyo yarafite imitsindo ngo yarafite ngo ntiyayihaye abanyarwanda ngo niyo mpamva kwiriye kwitwa igicucu biva ahantu bigera muri Rwanda ariko se ubundi mu bushakashatsi dukora twari twamenya wenda umuntu waba warabivuze bwa mbere wabishakashatse bwa mbere akaba akavuga iyo mvugo ikogera yaba yaraturutse ahari n'abatwumva barimo abashakashatsi bakomeza ubwo bushakashatsi ariko iyo mvugo icyo tuzi cyo nuko twayisanze aho yaturutse byagorana kuhamenya ariko harimo no kuba Ruganzu yaratanze ku buryo butunguranye ubuhangange bwe abamubonaga muri icyo gihe uko yagendaga gatsinda abumba igihugu ntabwo bari biteze ko yatanga kuriya yego bati yapfuye atarazi ariko buryo irage uribonera mwizungurwa yazunguwe bitari ntabwo umuntu yavuga ngo yazunguwe nabi yazunguwe neza Ruganzu yazunguwe neza kuko urabona umuhungu we Mutara Semugeshi yego yabanje kwitwa irya Muyenzi ni izina rye ryo ku rugamba kuko yari umwe mu bakuru bingabo yego kubgase yigiragayo rwose yigiragayo yari yaratojwe na se ari nacyo umuntu yashimira bari abagabo baturemeye uru Rwanda nibimaga amagara igihugu bahereye no kubana babo ibikomango bahereye kuri bubwabo bakagera no kubikomango mari bo bana babo baboherezagayo rwose oya mu bakomaga kame muri iki gihe haraho bakubwira muri iki gihe haraho bakubwira bati umukuru ntabwo ari ujya ku rugamba bwa mbere araho arazigaro zikajyayo akaza hafata Ruganzu ndori byabaga ngombwa kigirayo yego yabona yateguye neza akabona guhamagara ibisumizi bye dufite ingero rwose ariko tugarutse kuri Ruganzu ndori no kuri iriya mvugo itariyo bivuga ngo igicucu Ruganzu ndori yari umunyabwenge cyane ubwenge bwe turabuhera hehe icyo twari tumutegerejeho cyambere nukunamura urwanda yararwunamuye bivuga ngo aho ngaho bwa bucucu ntiburiho uzi ko hari abahinza bari baragiye barwigabagabanya igihe atara rwari rucitse mu duce mu buryo umuntu adashobora kumva twibuke ko rwari rumaze imyaka igera muri 14 amateka niko yanditse imyaka igera hagati ya 13 na 14 rukandagirwa n'andi mahanga harabatwumva bakwibaza bati ko batandikaga batari bazaye amateka batari bafite ibitabo nta nyandiko iyo myaka bayibaze bati bari bafite uburyo babibara babariraga kumuganura yego umuganura uko wagendaga wisubira hari umunsi tuzatarama ku muryango TV tugaragaze babaraga ibihe bate ibihembwe ibice by'umunsi babibaragabate amasaha babibaza bate bari bafite ubuhanga byose byari biriho ubwo rero barebye impeshyi zatambutse batizize umuganura yego basanga ni imyaka yagereranyijwe naho yagereranyije ni hagati rero y'imyaka 13 na 14 amahanga yaramaze akandagirana uru Rwanda rusa naho rudafite nyira harimo n'ubugome bwinshi kuko bariya bari barahigaruriye bariya bashi yego harimo nzira ya muramira hakabamo nsibura nyebunga uriya niwe mubi niwe wari waje aje gutera u Rwanda ariko byo kwihorera yego uhora rero abafite ubukana afatira rero kuri za ntambara z'izungura za njyane z'abahungu ba Yuhi Gahima yego bari banze kuyoboka mukuru wabo Ndahiro Cyamatare niho
aha magomeranye ya kaga kose katrutse ubwo rero ndahiro cyamatare yaramaze gutanga guye hariya irubi rw'inyundo ariko abayamenye ubwenge bari abami bagiraga abahanuzi bakagira abajyanama yego abajyanama cyane cyane bakomeye bari barashoye guhungisha ndori tugarutse rero kuri ndori ndibuka ko mubwiru icyo gihe hari harimo interuro rivuga ngo mumbabare niba ntayinonosoye neza nkuko yanditse ivuga ngo hari fizi izimiriza iburasirazuba ngwiyayo izimiriza ngwiyayo niyizazi kabundura Rwanda byahanuraga rero bwa ubuhanuzi bwahanuraga Ruganzu Ndori rero araje ari nayo mpamvu iriya mvugo yo kumwita igicucu atariyo ari no ku nokubaka bikarije nuko yaje muri icyo gihe ingabo ze yagombaga kuzirema kurema ingabo bundi bushya noneho akagenda agarura bya bihugu igihugu bara u Rwanda baruteye imirwi yego kandi akagomba no kuruhorera no guhora nabyo byari bibi akagomba no kuruhorera abahinza bari bakomeye bari barimo nyagakecuru mu bisi byahuye bari barimo ya muramira bari mu mukindo wa makwaza hariya ntabwo hari kwa manda handi ruhande urabona ninzira ishoye neza uvuye mu mukindo wa makwaza ugera kwa mpanda hande ukambuka hakurya kwa nyagakecuru ugakomeza iyo nzira kugera mu nyabungo iyo ngiyo hose aho ngaho hose nibwo yagenda gatsindizo mpugo atsindizo hari ubucucu burimo nta bucucu burimo hari ubucucu burimo nta bucucu burimo kuko buriya abahanga bavuga yuko igiti kireberwa ku muto zacyo yego nta bucucu burimo rero ariko tugaruka kucyo baheraho cyangwa se urwitwazo baheraho bavuga ngo ibyo yarazi ntawe yabyigishije ntawe yabiraze yego icyuro kikaba atari cyo kubera iki kubera ko umuhungu we Semugeshi Muyenzi umwami wanazanye izina rishya mu mazina ya cyami izina Mutara mbere ntiryariho ntabwo ryarimo kandi impamvu yarizaniye nayo iragaragara ariko aho uriya Mutara Semugeshi bigaragara ko yari yararizwe na se w'umunyabwenge Ruganzu Ndori nuko wigeze kuvuga mu mwanya nyagakecuru uriya benga inzagi mu bisi byahuye uriya yaragije ihene zigakonda ubwo zikirukana inzoka niko bavuga yarafite n'ingabo zikaze zitwaga imparabanyi yego nizo zarimo umutwe warwanaga cyane witwaga mba icyo gihe kane cyonyine mba yari mu mparabanyi z'agakecuru bakarwana cyane umuhenerezo dore ko hari n'agahenerezo yego agahenerezo ubwo rero barwanaga n'iz'u Rwanda kuko icyo gihe buriya bwari ubungwe butaraba u Rwanda yego hari mu bungwe nibwo habaye icyorezo gikomeye izanyagakecuru rwose zigira icyorezo zirapfa ariko babarize batese nta karokote nta kasigaye bati habe namba se bamwishe niyo muntu harimo ubucucu nta bucucu burimo kuko namba warwanaga umuhenerezo yapfuye kuri urwo rugamba kandi Ruganzu Ndori arakomeza tugaruke rero ku muhungu we Mutara Semugeshi Muyenzi uziko ari we winjije mu mazina izina rishya mu mazina ya cyami mu Rwanda buriya n'abantu ntabwo bajya babitekerezaho cyane buriya Mutara ni umwami wihari atandukana n'abandi bami gute ndaguha urugero rutoya umwami wimye ari Yuhi umugabekazi ninde Nyirayuhi wimye ari Kigeri umugabekazi ninde Nyirakigeri uwimye ari Mibambwe mugabekazi nini ya Mibambwe uwimye ari Mutara uzi ko ari byo ntabwo yari yarabihe nagira ngo nabakurikiye umuryango TV babyumve yego buriya bari abami bose bitiranwaga n'abagabekazi b'abagabekazi ariko Mutara haza hire nyiri byose nyakuvugwa nyina ni nyiramavugo nyiramavugo yego uwo mwihariko yego
w'umwihariko nyine kandi w'umwihariko washyizweho nyine na Mutarase Mugeshi umuhungu wa Ruganzu Ndori urumva rero mu gihumbi magana ngira ngo ni mu gihumbi magana hagati y'igihumbi magana ane na magana atanu umuntu kwinjizamo icyo kintu kikaba gitanaze kugirana n'ubu ngubu cyari kikigenderwaho kinakibukwa nta bucucu burimo iryo tegeko nshinga uko irage ry'abami rimeze uko Mutarase Mugeshi yabivuguruye nibyo byakurikijwe kugeza ubwami kugeza ubwami buva nabyo tuzabigarukaho turebe ngo bwavuyeho bute ni ukuvuga iyo rero umuntu rero reba ikintu cyitwa itegeko nshinga akaba yagira n'ubwenge bwo kukivugurura kandi akakivugurura mu buryo bunyuze kuvuga ngo yarezwe n'igicucu byatugora ntabwo ari byo kubihamya byo oya twe ntibizatugora kuko twe ntitwabivuga ubwenge rero bwa Ruganzu yarabwigishije ntabwo yabupfanye yego yabusigiye uwamuzunguye kuko n'ubundi umwami ntabwo araga ibyazi ntabiraga rubanda yego abiraga umuzungura we kandi turabona icyo umuzungura yakoze ndetse kuva kuri Ruganzu Ndori nyine ukaza kuri Mutarase Mugeshi ukaza ku muhungu we Kigeri Nyamuheshera ukaza ukagera kuri Gisanura umwami w'umucamanza yego ukaza ukagera kuri Mazimpaka ukagera kuri Cyirima Rujugira umwami noneho wahamije ubuhangange akavuga ati u Rwanda ruratera ntiruterwa umuntu akavuga ati urubanza rwaciriye umutakara niba rwaciriye umutakara ntacyo twongeraho hariya hirya ku rutare rwa Kamegeri haruguru y'urutare rwa Kamegeri ejo bundi nanivovose cyane mvuga ukuntu bari bagiye ngo kuhubaka hoteli yarangiza ntinahubakwe nagiye nsanga barashijije ndavuga ati ntabwo bazi urubanza rwacu uburyo rwagize ntabwo baruzi ubwo rero birashimangira ko Ruganzu bwa bwenge bwe bwa buhangange bwe urabona ko ntiyabupfanye urabona ko ubuhangange bw'abami b'u Rwanda bukomeza yego na bwa bwitange kandi urebye bushamikira kuri we kubera ko ya myaka 14 ubundi urabona abantu baje si nkuru u Rwanda ruteye imbere aho dufite ibimenyetso byanditse aho dufite ibimenyetso bifashe mu mashusho nk'aya ngaya turimo gufatwa aho bifite iki utekereza u Rwanda rw'icyo gihe mu gihumbi magana ane abantu kuza kurusiribanga imyaka 14 yose baraje kandi na wa mujinya bari bafite bashakaga gusiribanganya inyoko nyarwanda n'ibyayo byose ikirango cyose abiheba cyo tekereza kugira ngo umuntu aze abishyire nanone ku murongo abiheba bari bamaze kubona ku Rwanda rwazimye cyarangiye baranabikabiriza iyo bavuga mu bitekerezo byabo bati amapfa yarateye inka nizongera kubyara inkoko zirararira ntizaturaga ndetse ngo inka zagenda ukabona ziracumba umwotsi mu mahembe yego baba yenda babikabiriza ariko baba bahera ku kintu baba ariko ikabya nkuru rihera ku nkuru hari twe nk'abatangaza makuru hari imvugo tugira ngo burya urukurukuru niyo nkuru ibikurukuru niyo byo niyo nkuru kuko ntabwo yazitavuye mu muri ibyo bintu byose byumviswe uyu muhanga iyo areba umwotsi ntabwo yita ku mwotsi uriya mwotsi aho uturuka hari iki arasesa niba ari ibintu byarama akabya nkuru hari n'abantu bakunze kwitangira ngo tuzanabikoraho ikiganiro ikintu bita myth cyangwa se mythology urumva abantu bakavuga ngo biyango nta kubyitaho ngo ni ukubyitaho ahubwo se hirya y'aho rubanda ishobora gutekereza abafite intekerezo ikomeye cyane siho bita muri mitoloji ni ukuvuga igihugu gishobora kuremwa kidafite aho gihera abakurambere bayo kandi aho gihera hose si ngombwa ko rukizangabo ahamenya ahubwo hashobora no gucengera ikindi kandi Ruganzu yari umuhanga uyu munsi dufite abanyabugeni yego aba ubushakashatsi abantu bagira n'ubunebwe mu by'ubushakashatsi aho kujya kwiga cya kirenge cya Ruganzu abona ku rutare ngo yiga apima ashyire mu byuma
areba ati cyabayeho gite byagenze bite aravuga ngo ariko ngo ibi barabishya nago byabaye ibi ngibi ngo nuguseruraho ngo ibi ngibi ngo urutare ngo nyuma y'imyaka ingahe ngo birashoboka ngo ko rwamera gutya hanyuma se abanyarwanda bari bazi gufata urutare bakaruvanamo urusyo yego bakaruvanamo n'ingasire yarwo none se bari kunanirwa kubaza igisoro ku rutare ntabwo byarego ntabwo byananirana urutare rero cyari kintu cyiza ibuye rishashe abantu bashobora kwicaraho bakaba bahabuguriza yego kuki se niba Ruganzu nabo bari kumwe baravumbuye ku ruhanga w'igisoro yego bakavuga ngo ntawe babyigishije ahubwo babikurikiye ababakurikiye badashaka kubyigana urumva niba twemera ko mu mahanga higeze kubaho l'âge d'or à Pierre Taye yego kuki tutabyemera no mu Rwanda ko hari igihe byabaye huye mu Rwanda byarahabaye byabayeho mu bisigaratongo bya za rubone pfiriya hehe byarabonetse mu majyepfo byarabonetse hanyuma rero tukiri kuri Ruganzu Ndori ntiwambwira umuntu wafashwe n'ubwiru bukavuga ko ari wuzubuna mu Rwanda kandi uwo mugambo karengukagerwaho koko urwanda rukuna mu rwa akaza akongera aga imbuto ikongera ikabona tukiri kuri ya makabya nkuru bavuga ko igihe yahingutse igihe abundutse avuye ikaragwe kabahinda kwa nyira kwa Nyabunyana wari warashyingiwe kwa Nyirasenge Nyabunyana ndagara yego kwa Nyirasenge Nyabunyana ngo ahingutse ngo inka zari zara kitse niba zari zara kitse ubwo nibyo twavugaga mu mwanya bavuga bati ni nkoko ziraturaga yego nkoko ziraturaga inka zirongera zizi amapfiza arongera yimuka arivuga arongera arivuga aracugita no kumesa uko mosaro aracugita urumva muri make umuntu abihiniye muri make wenda ibyo ayo makabya nkuru yose akanayihorera cyangwa se akayagenzamo gake ubuzima bwahise bugaruka ni nacyo bishushanya nacyo bivuze umuntu w'umwami wagaruye ubuzima mu gihugu wajya kumva umuntu nkarukizaga w'imyaka 40 ingahe arahirahiriye nta nubwo aragera te nta bigwi ishobora kuhagarara aha ngaha ngo uvuge ngo nagize ibigwi ibi n'ibi nta kigwi ndagira ntaki ndacyataguza ndi umucuko ariko kuva ngo waya ngo gicucu Ruganzu ne umuntu yemye yareza agatuza rwose kumva ngo we gicucu Ruganzu ukareba izina ryitwa umwami uko ryitwa ukareba ibigwi by'umuntu uko bimeze nka Ruganzu ariko wajya kubona ukabona umwana w'umunyarwanda aravuze ngo gicucu Ruganzu akenshi iyo turi mu biganiro abantu barabitubaza ariko mwatubwiye aho inkomoko y'imvugo ngo gicucu Ruganzu yakomotse icyo gihe rero ndagutwama mbere yuko ariko nyine biba bigaragaza bya bindi wavuze hari ukutamenya ku muziro ariko akabaho no kubahuka ariko noneho ababibaza bo ndabashima ababibaza n'abashaka kumenya yego ubaza ati iyo mvugo yavuye warashaka kumenya imvano yayo hari n'ikindi gishobora kuba gisa n'icyashutse abantu muri uwo mujyo kuba mu itonde rishya ry'abami uko ryatondetswe na Mutara Semugeshi umuhungu wa Ruganzu kuba amazina Ruganzu izina Ruganzu ryaravuyemo yego harabashaka kubihera yego bakavuga bati babonye nta mumaro babonye nabyo ntabwo byaba ari byo kuko icyo gihe tumenye ko nubwo umwami yari umwami afite abiru afite abacurabwenge afite abajyanama abavuguruza afite abavuguruza b'umwami abo ntubibagiye ariya amazina rero Ruganzu kuko ubu twageze ba Ruganzu babiri gusa yego hari Ruganzu wa mbere Bwimba yego akaba na atubwira n'abadukurikiye ku muryango TV ko kuvuga ngo Ruganzu wa mbere Ruganzu wa kabiri si itegeko ariko ni ugufasha abantu kugira ngo bamenye nino kwigisha habayeho bangahe yego habanje uwe hakurikiye uwe iyo izina umwami nka Karemera
nubwo bamukura mwitonde we bamushyiramo ntabwo bavuganye ni Karemera rwaka kandi iriya Karemera naryo ligaruka kuri Ruganzu Ndori yego kuko bwari mu buryo ubwira ubwo Rwanda bushaka kugororera kubaha izina rya Karemera uriya muryango wari warashoboye kubungabunga ubuzima bwa ubwo wagombaga kuragwa ingoma y'u Rwanda yego aho rero Karemera niko ryari ryaje nabwo ni nukubaha Ruganzu kandi hari igihe yaratanze yego kuko urabona nyuma ya Ruganzu haza se Mugeshi akishibukanya Muheshera yego nawe akishibuka Gisanura Gisanura akishibuka Mazimpaka yego Mazimpaka akishibuka Karemera yego Karemera rero akaba yarari ku ngoma igihe Mazimpaka yarafite ibibazo bya bisi bya makamo kandi Kirima nawe abundiye mu Bugesera akibundiye mu Bugesera yego hagombaga rero umuntu hagara ariko abiru baravuze batariko ibi bintu byaba ari nuko hari amasezerano atarubahirijwe yego ese umukago Ruganzu ko yari yarasezeranyije abahariya bikaragwe ko izina Karemera rizaza mu mazina ya cyami mu Rwanda uhabikora ubu yego babikoze muri ubu nabwo byari umva ukuntu bazirikanaga barazirikanaga umva iryo zirikana rirantangaza cyane erega abanyarwanda bajyaga iyo babonaga umuntu udashaka kuzirikana cyangwa se udashaka kwibuka baravugaga bati kaziri zirikana ntibazirikana Rwanda mushishwa nabi ushishwa nabi niba utazirikana ushishwa nabi tukiri kuri Karemera rwaka hari abantu babona atari ku itonde ry'abami bakagira ngo yamaze ku ngoma igihe gito Karemera rwaka yamaze imyaka 10 ngira ngo na 11 nka 11 dukurikije ariko isaga 10 yego isaga 10 ntabwo ari mu 10 gusa ni 11 urumva rero ko nubwo bimeze biryo ariko nawe yashyizeho niyo mpamvu uko byagenda kose nubwo atari ku itonde ariko iyo abantu bandika ntabwo hagati mu dukubo ariko bagasobanura n'impamvu ariko ntibashobora kumureka cyane ko n'abamukomokaho barahari turabazi niba abaka barahari rwose abaka nkanswe noneho uwo Karemera rwaka ntituratinyuka cyangwa se turinduke ngo tuvuge izina ry'igitutsi turikerenze ntabwo turarikerenze nkanswe noneho ntazagire n'urikerenze ntazagire n'urikerenza rwose mu biganiro nk'ibi ngibi tugira na za kirazira no gutangiriza no gutanga imyitangirizwa wa mugani tutazagwa no mu byo tutazi tutazica inyoni tutazi niba tutubahuka Karemera rwaka nk'umuntu waje muri icyo kera gati munzi bacyuho munzi bacyuho ariko noneho tugatinyuka tukareba uwo mu gisekuruza cye wabunduye u Rwanda waje ubuzima bw'u Rwanda bukongera bukagaruka ugatinyuka ukavuga ngo igicucu runaka oya cyane ko amateka arimo tugaragariza ko uriya mwami ahubwo yari umunyabwenge kuko tukabibonera mu buryo yateguye umuzungura we Mutara Semugeshi tukabibonera mu buryo Mutara Semugeshi noneho yahaye ingoma umurongo akavuga ati abami bazazungura n'abarya kandi buri mwami azabagamije iki izina ry'umwami rikajyana n'ibigwi rikajyanegereje n'intego ye bimutegereje buriya mujya mwumva abantu bitwa abapapa niyo action plan iyo yabagira aho gahitegura mujya mwumva abantu bitwa abapapa muri iriya kiliziya yitwa kiliziya gatolika umupapa biroroshye kumenya ngo afitiye migambi ubihera ku izina yego yisi kuko iyo bamaze kumutora se wari araryiyita arihitamo ni wowe uhitamo izina ryitwa azitwa ry'upapa yego ni ukuvuga ngo rero niba umupapa aje akavuga ati nge nzitwa Benedigito wa 16 ugagomba kubaza wowe niba ushaka kumenya gahunda ze rero amateka ya Benedigito wa 15
yego uvugwa buhanga uwitwaga Yohani Pawulo wa mbere nuko yavuze ngo mu mikorere yanjye nzahuza amatwara ya Yohani wa 23 yego na Pawulo wa 6 ni nawe yarazunguye nuko rero nabari abami rero bavuga ati ni Yuhi numwami w'umuriro umuriro w'u Rwanda uzazima cyane ubuzima bw'abanyarwanda buzahora ubwo icyo nicyo cyamucumbekagamo buri munsi nicyo cyamurazaga ishinga bati ntazambuka bati ntazambuka amazi yego wa muriro utazazima bati ni Kigeli ubwo rugamba rukabaruraremye ukabuzi akagomba ngo uwo muntu ku ngoma y'uwo muntu umwambu uzavuga igihugu kizaguka ariko Ruganzu arareba akabona rimo arigarurira hano ariko ntarimo kwigarurira igihugu kitwa Umutara yego igihugu cy'inka ndorwa kandi nka ikaba ari ikintu gikomeye cyane buriya yaganiriye n'umuhungu wese Mugeshi ati dore rero aho nagereje na ariko hari adaho turashaka ni nayo mpamvu amateka tugaragariza ko se Mugeshi Muyenzi yabanje kwimikwa bwa mbere ku izina ry'ubwami rya Bicuba ye aha Bicuba biganisha ku nka kuri ku ntego afite azanye mu Rwanda ariko barareba turiya murambi amaze kuvugurura inzira z'ubwiru yongeyemo inzira y'ishora aravuga ati ariko se Bicuba ni inka ariko se uriya mutara ko tuwukeneye uriya mukenye ku izina Mutara yinjiye mu mazina ya cyami mu Rwanda ariko ntabwo yanyerengwa bigwire yego buriya harimo ikiganza cya Ruganzu cya Ndori yego oya hagomba kuba bikiganza cy'umuntu wamushyize ku bibero akamutoza inyo y'ibyo byose ikiganza cye kirahari kinini ahubwo mbonye n'ikindi kintu gikomeye ese iyo Ruganzu aza kuturaga iby'iyo myambi kurasa ahantu ngo amazi isoko y'amazi kaza cyangwa se akaturaga kuba umunyarwanda yakandagira ahantu ngo hakika uwo wari murage ki umurage mbona nizo ntekerezo yashyize mu mwana we umwana we akazishyira mu mwana we kugeza aho u Rwanda rwemye ubu ariko nawe yaza iyo biza kuba ari ibimenyetso bifatika ngo runaka ngo yaciye mu musozi ngo arahinguranya ngo ahinguka hirya ubuse tuba tubikoresha hehe harya ariko nubu yarabituraze nubu turabikora none se buryo nubu amazi ntabwo tuyageza ku musozi izo ntekerezo nicyo waruvuze gikomeye kuko buriya abahanga bavuga ko ibi tubona aya meza y'istudio nziza cyane ya Umuryango TV aya ntabwo ari meza nyakuri iyi ni ishusho ya meza yari ari mu gitekerezo cy'uwayatekereje mbere aya nta nubwo aba yuzuye kuko hari igihe uyateranya n'ubaza areba akagira icyo ahindura cyangwa akagira icyo atanonosora neza ni ukuvuga ko ishusho ya meza nyakuri iri ahangaha ishusho y'u Rwanda rwa Ruganzu Ndori ntabwo yari iri mu gukandagira ikirenge ahantu hakika ntabwo yari iri mu kurasa umwamba ahantu ngo imbwa zikanywa ntizikijya no ku gasozi n'u Rwanda rwemye rufite ingabe karinga kandi u Rwanda ruri mu ntekerezo kandi izo ntekerezo ntizizashira none se nyine si cyo gisobanuro zizakomeza si cyo gisobanuro cya karinga none kandi karinga yaramvuwe nandeze na Ruganzu Ndori yaremwe nande Rwoga yavugaga ko rwa Rwanda rugomba kogera rukogoga amahanga kandi ibyo byarabaye nyuma ya Ruganzu yego hanyuma Karinga yiza izigarura icyizere kwema no kwemarara kandi no urumva izo ntekerezo rero nizo n'umwana w'umunyarwanda ubu ngubu atarinze akajya kujya mu bifatika gusa u Rwanda se erega intekerezo nizo zubaka ibiriho tureba ntabwo rero Ruganzu Ndori twamushimira ngo yari kuturuga ngo
ibyo twari kuba tureba umwambi kurasa ahantu gukandagira ku rutare rukika n'iki ariko icyo yaraze gikomeye yaraze urwanda intekerezo ze kandi zicyubatse urwanda na bugingo n'ubu kubw'ibyo rero ndekezi turaha ngaha turi ku muryango TV turahava twanzuye ko iriya mvugo idakwiriye mu gihugu idakwiriye ku mwana w'umunyarwanda cyangwa se idakwiriye mu mateka yacu n'umuco wacu iriya mvugo ubwayo siyo kuko siyo wese siyo ivuga ako ndeke ivuga ibitari byo ndeke reka tujye tuvuga ibintu tunasesengure wazanye iriya mvugo ntituri umushinje nta nubwo tuzi uwo ari we ariko tugenekereje ab'iki gihe twakumva yaragamije iki iriya mvugo yarigamije iri ababyiti nitesha agaciro kandi buriya si umuco kuko umuco w'abanyarwanda wubaha mbere abakurambere babo yego bakurambere abakuru n'abakuru eh ni igihugu kitubaha abakuru rero ubundi ngo ugaye imfura ziwabo ngo bucya yimuka sikomeze ni ukuvuga ngo iyo uzi umuco ubu ugiye kuba umucakara w'ikindi kintu utazi kandi kirizana pe si ngombwa kugihamagara upfa kurekura aha gusa ikindi kandi wibaza guti iriya mvugo yavuye turimo turarata turimo turavuga nta nubwo ari ukubirata kuko turavuga ibyabayeho yego ntabwo turimo kumwogeza ntarimo kubikora ubu ngubu ariko tugasa n'abibagize ikintu kimwe yaje abundura u Rwanda ariko hari abandi bari bararwubitse hari abari bararwigabagabanyije icyo yakoze ni ukugenda atsinda abo bahinza babo abambura utwo duhugu twabo batwaraga ari mu Rwanda bundi bushya rwemye ariko babandi yambuye twa duhugu twabo akatugira bari bafite abatware babo bari bafite abo bakamiraga bari bafite abo bari bakijije yego turimo kumuvuga rero nkaho yari yishimiwe n'abantu bose muri icyo gihe kandi sibyo iyo baza kuba bamwishimiye bose ntabwo biti bibisi yari kumutsinda hariya irurengera nawe yarwanaga ku mutware we rero nawe yarwanaga ni nayo mpamvu rero iyo mvugo ishobora kuba yaraduka ngo igakuririzwa n'abatari baramwishimiye n'ubundi yego noneho uwayigana ubu ngubu akisanisha nayo akabaguye mu mutego yego umutego kandi ukomeye yego ntitwakoyaya nyamara yaba arayo ariko tukayapfundika tuvuga tuti Ruganzu umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli wishibutse Semugeshi Mutara wa mbere wabunduye Rwanda Ruganzu wabunduye Rwanda akarubumba akaruha indi ngoma y'ingabe akaruremera ingabe nshya nyuma y'uko indi yari yarivuganywe n'abanyabungo yego ntabwo yari kuba igicucu nta nubwo ntabwo ari igicucu imvugo rero ivuga ngo igicucu Ruganzu siyo ni umwami Ruganzu umwe mu bami bakomeye b'ibihangange u Rwanda rwagize nuko abari bakurikiye rero ikiganiro cy'amateka ku muryango TV reka tubashimire ubutaha ntabwo tuzajya hirya yaho ngaho tuzajya hirya gato ariko tuzajya ku mugabe kazi tunasubiza ikibazo cy'abamwe bibaza batiko nyuma yuko witwa Nkurukumbi yihaditse imitugunguru yanga gutabara hari haciwe iteka ko nta musinga kazi uzongera kuba umugabe kazi hanyuma umusinga kazi nyirarumaga yaje ati aha naho tuzabonamo ikiganza cya Ruganzu aho ngaho rero ntitubavungishije ayo bengewe ahubwo turabararitse ubutaha tuzaganira kuri nyirarumaga ndagushimiye Rukizangabo ndagushimiye nanjye
babyeyi batuye mu mirenge ya Nyamirambo, Kimisagara, Karama, Nyakabanda, Rwezamenyo, Gitega, Mageragere, ishuri rya Saint Charles Rwanga riri mu murenge wa Nyamirambo Kivugiza. Iri shuri kuva maternelle kugeza mu wa kabiri w'amashuri abanza ryita ku Gifaransa, naho kuva primaire mu wa gatatu kugeza mu wa gatandatu bagashyira imbaraga mu Cyongereza, bituma abana bakomezanya bafite imbaraga mu ndimi ndetse no mu masomo bayizemo. Iri shuri ni muri gane kuko ntabwo ririra gusa, ahubwo ritanga n'ubumenyi. Ku yandi makuru washaka kubaza wahamagara 0788 857 369.